Tubahe ikaze makuru yacu, twizere ko mumeze neza cyane. Ndabanza mbasabe ikintu kimwe: umuntu utarakanda subscribe, turagusaba ngo kanda subscribe, ubundi tujye twiganira amakuru. Ahangaha niho usanga amakuru ya politike yose, amakuru agezweho, update zose. Ushaka kumenya amakuru, ese isi bimeze bite, amakuru ku isi yose bimeze bite, ni uko baramaze gukanda subscribe, ubundi amakuru akwisangira aho uri. Ndagira ngo mbabwire ngo mbajyane live muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, hagati ya M23 na FARDC. Ibintu byongeye kuba ibindi bindi, ibintu byongeye kudogera. Abantu benshi baravugaga bati M23 nyuma yo gufata umujyi wa Goma yatanze agahenge, ariko ako gahenge ntabwo kizewe 100% ko wenda kaba kizewe 100% ko isaha n'isaha isasu ritavuga. Ariko M23 yo yongeye gushoza intambara mu gace bita Bukavu. Abantu muhazi, ndabasuhuje cyane. Muri Kivu y'Amajyepfo, abantu muhazi, ndabasuhuje. M23 ariko ho ntabwo hari kuyihira cyane. Icyo nicyo kintu nawe mbabwiye rwose. Abantu bari inyuma ya M23 bo rwose bavuga bati M23 rwose tukuri inyuma. M23 ntabwo biri kuyihira. Amakuru mfite nuko nayo iri gutangaza ko ntabwo ishaka gufata umujyi wa Bukavu wenda ngo iwufate ishyire mu biganza byayo nk'uko yafashe umujyi wa Goma, oya. Ariko nanone abantu bakibaza ngo ese M23 iri kurwanira iki noneho niba nta mujyi ishaka gufata? Ubundi iri kurwaniramo iki? Iri kushakamo iki? Iki nanone kikaba ikibazo abantu benshi bibaza. Ikindi kintu nanone nshaka kubabwira ni uko Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Antoine Felix Tshisekedi, nk'uko nabibabwiye mu kiganiro cyashize, ko ari kuvuga ati Uburundi muri tayari kudufasha gutera u Rwanda. Icyo kintu sinzi niba muri kucyumva. Perezida wa Kongo rwose ari gusaba ubufasha perezida w'u Burundi, ariko uw'u Burundi we akagendamo biguru ntege. Aravuga ati rwose twebwe nta kibazo dufitanye n'u Rwanda cyahatari cyahatari nyine, cya kindi nk'icyo wenda muvuga mwe mufitanye. Ariko nawe ari kugenda abyumva gake gake. Wenda ukibaza ngo ese noneho mu gihe u Rwanda rwahurirwaho n'ibihugu bibiri bikaba byarucaniraho umuriro icyarimwe, wenda rushobora kudatereza intambara ya yindi yo kuza bahita bafata cyangwa ngo bajye mu gihugu binjira, ariko bakajya batera udutero, utwo dutero shuma mu gisirikare, birashoboka bakajya batera twa dutero duto duto tuza kwangiza ibikorwa remezo, tuza kwica abantu, muri make mu guhungabanya umutekano byandi gake nyine, bakaza nk'abacengezi. Ntibishobora kuba byagorana. Abanyarwanda benshi bari kuvuga bati rwose bishobora kuba Uburundi na Kongo bishobora kubyitwaza bikongerera n'ingufu abo bahungabanya umutekano w'u Rwanda. Abaturage barakubwira bati rwose inzego zacu z'umutekano nk'uko zahoze ziri maso, n'ubu ngubu zibe maso inshuro zikubye uko ikindi gihe icyo ari cyo cyose zabaga ziri maso, kuko ibintu byakomeye cyane rwose. Hari umugambi ushobora kuba uri gucurirwa ahantu runaka rwose hagati y'abaperezida babiri n'undi wa gatatu ntaramenya, ariko wo muri Afurika nawe. Abaperezida babiri, perezida w'u Burundi na perezida wa Kongo, hari umugambi bari gucura bawucurira u Rwanda. Bishoboka ko rwose hari undi muperezida none w'igihugu gishobora kuba gikomeye kurenza wenda ibyo bibiri mbabwiye uri kuboshya cyangwa bari gusaba ubufasha. Kimwe muri ibyo ngibyo, ashobora kuba ari kuboshya akavuga ati mwebwe mugende muhungabanye umutekano w'u Rwanda cyangwa murutere, muri make mushoze intambara ku Rwanda, cyangwa akaba ari kubabwira ati rwose abashuka nyine. Aho ngaho yaba ari kubashuka, wenda akababwira ati tuzabaha abasirikare n'iki n'iki. Icyo gihugu ntacyo mvuze, ariko rwose birashoboka ko ari igihugu cy'igihangange kiri koshya Uburundi na Kongo ko kizabaha ubufasha mu gihe bazaba bateye u Rwanda. Ayo ni amakuru rwose ari kugenda ansanga hano nibereye. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Burundi biri koshywa n'igihugu runaka gikomeye cyane cy'igihangange kuri uyu mugabane wa Afurika, kimwe mu bikomeye, kiri kuboshya rwose kikababwira ati mutere u Rwanda nk'uko u Rwanda rufasha M23 mu buryo bw'ibanga, namwe natwe tuzabafasha mu buryo bw'ibanga. Sinzi niba muri kumva icyo kintu. Uko M23 ifashwa n'u Rwanda mu buryo bw'ibanga bakabihakana, natwe tuzabafasha, kandi nibanabibona tubihakane natwe. Urumva ko ashobora kuba ari kubatega umutego, cyangwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nka kimwe mu bihugu birimo ikintu bita amabuye y'agaciro hatari rwose, ngo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hafi kimwe cya kabiri cyayo rwose ni amabuye y'agaciro yigendera. Uwo muyobozi nanone w'icyo gihugu ushobora kuba uri koshya aba bavandimwe babiri, amakuru mfite ni uko hari sosiyete ye igiye kuza gucukura amabuye y'agaciro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Icyo nacyo kikaba ikibazo abantu benshi bibaza. Icyo nacyo mukimenye. Njye niyemeje kujya mbamanurira imiriro, nibiba na ngombwa rwose izina rye tuzaribabwira. Izina rye naryo tugomba kuribabwira mu gihe wenda twaba tumaze kurigwaho neza. Ariko impamvu ari kuboshya rwose, ameze nk'ubashyigikiye kugira ngo nabo intego yifitiye zo kuba ya kampani ye igomba kuza gucukura amabuye y'agaciro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibe yaza kandi nta mananiza azabamo, ibintu bijyanye n'imisoro yoroherezwe. Ati natwe turi kubaha abasirikare bacu bari kuza kubafasha ku rugamba. Wenda ugasanga amabuye y'agaciro niba yari kuyasorera, ugasanga ntabwo ayasoreye, cyangwa akagira ishimwe rye ahabwa rijyanye n'amabuye y'agaciro, kampani yikunguka. Ubundi ni uko politiki ikinwa. Sinzi niba muba muri kumva icyo kintu. Iki kiganiro murumva kitari kumanukamo ikintu bita imiriro. Ikindi kintu nabonye, perezida w'u Burundi none ari kubwira uwa Kongo, aramubwira ati twebwe twavuze ko u Rwanda tuzarutera mu gihe ruzaba rwafashe ikintu bita twafatiye umusirikare warwo hano ku butaka bwacu, tukamufata gutya. Ntabwo tuzita ngo ese avuye muri Kongo, ese yaje aturutse he? Oya, tayari u Rwanda nirwo ruzabizira. Akavuga ati tubikoze aka kanya twaba twihuse, ariko u Rwanda narwo ntirusinziriye. Icyo nababwira cyo ni uko u Rwanda rwo rurabyumva, barakubwira bati ibyo ngibyo. Hari n'ibindi twumvishe birenze ibyo ngibyo, birenze ibyo kuba mwaza gutera u Rwanda. U Rwanda rwaciye muri byinshi, rwahanganye na byinshi. Guhangana n'ibihugu bibiri, u Rwanda n'u Burundi, rw'abayobozi badafite icyerekezo kizima, ibyo ntabwo byaba ari ibintu bigoranye, kuko hari n'abo twahanganye nabo batari bafite ikintu bita ubuyobozi bwiza, cyangwa bari bameze nk'amwe muri make. Urumva ko u Rwanda rwo barakubwira bati ikintu kijyanye n'umutekano, abaturage baryame musinzire. Iyo niyo ntero, ikaba n'inyikirizo. Umutekano mu Rwanda, muryame musinzire, mwicire, mwongere munasinzire, bizinesi zanyu zikomeze, gahunda zanyu zikomeze, uryama aryame, uhinga ahinge, uworora yorore, buri wese na gahunda ze zikomeze rwose. Ayo ni amagambo ya nyakubahwa perezida wa repubulika atangaza iyo hatangajwe inkuru nk'izi ngizi rwose ngo zo gutera u Rwanda zitajya zigira aho zimukora. Aravuga ati rwose ntabwo wakita ku bavugura, bareka bakavuga, ahubwo ikibazo mfite ko bavuga ntibakore ibyo bavuga, ko batabikora. Imyaka ko ibaye 4, 5 babivuga ko batabikora, twarategereje. Bashobora kuba bashoboye kuvuga ariko badashoboye gukora. Ubwo nuko ibintu bimeze. Ndabakunda cyane, ndabashimiye, thank you. Dusubire mu biganiro byacu bitaha. Mwibuke gukanda subscribe, mukande no kukazogera.